Ndagutekereza, ziniga zikanyica, ariko nzagukunda kugeza imvi zibaye uruyenzi. Kugeza imvi zibaye uruyenzi. Wowe utarigeze umbona nk'uko abandi bambona, wowe ubona ibyiza biri mu njyewe kurusha ibibi. Iby'abandi bafataga nk'ibyago byakubereye nk'amahirwe kubera kunkunda baby. Wangumyeho abandi banaye, wanyiyegereje abandi bamunze. Nanjye sinzagutenguha, nawe siyacurama, ndakuguma iruhande. Iyo ndebye urukundo nkunda njyewe birandenga, nshaka inyiturano ntayibura. Ndagutekereza, ikiniga kikanyica, ariko nzagukunda kugeza imvi zibaye uruyenzi. Kugeza imvi zibaye uruyenzi. Iyo ndebye urukundo nkunda yewe birandenga, nshaka inyiturano ntayibura. Ndagutekereza, ikiniga kikanyica, ariko nzagukunda kugeza imvi zibaye uruyenzi. Turirimba ariko tukabifata nk'impano, nawe ushobora kuririmba ariko njye simbifata nk'impano. Ni ryari wowe wamenye yuko ari impano kuri wowe? Igihe namenye ko mfite impano ni 2020, hari muri corona ndakeka, ubwo twari turi muri lockdown, nkajya nandika uturirimbo nkaririmba nkumva biraryoshye. Ya, naje gufata gitari ko twajyaga kuzikora ku rusengero, noneho nkajya ncuranga. Ntabwo nari nzi amanota menshi, gusa nkajya ku ma YouTube kuko nta kindi kintu umuntu yari ahugiyemo. Nkajya ku ma YouTube nkiga amanota nkareba, noneho ayo manota make nabonye niyo yamfashije kuzajya ndirimba indirimbo zisanzwe. Uko byagiye bikura, natangiye kubona nandika indirimbo nazishyira mu bantu nkumva barazikunze, kandi njyewe ubwo nandikaga numvaga nyine se ibi bintu bizakundwa, numva ari nk'imikino, ariko ibyo nanditse nabijyana mu bantu nkumva birakunzwe, bigahita bintera motivation yo gukomeza nkakora. Yes. Kabisa kuraje, kandi urumva ko urabizi cyane. Yeah, murakoze. Rero wazanye na Tizo nk'uko Tizo yatwibwiye, ntabwo twamenye niba mwese muri timu imwe ikorera hamwe, urabitubwira mu kanya. Urabanza utubwire amazina yawe. Amazina yanjye yitwa Uwimana Jeannette. Narezwe n'ababyeyi banjye. Yego, egereza akamikoro. Ariko nyine ayanjye y'ubuhanzi ni Jane Music. Nk'uko yabivuze mugenzi wanjye, dukorana byinshi, turafatanya henshi na henshi, tukaririmba mu birori, turi nka team. Yego. Okay. None se wowe ngatubwire nawe ikintu cyavuye mu kuba uririmba, ikintu cyavuyemo support runaka ushobora kuba warahaye nk'iwanyu uvuga ati ibi bivuye mu mpano mfite, cyangwa se icyo wigejejeho kuba uririmba nyine bikumariye iki? Kuba ndirimba bifite byinshi nyine bimariye no mu buzima busanzwe cyane, kubera ko biramfasha. Biramfasha. Avuga ngo icyo bimariye ni byinshi cyane, kuko umuziki navuga ko akenshi na kenshi ari wo bimfasha iyo ngiye muri utwo turori dutandukanye, mbasha nyine kubona amafaranga rimwe na rimwe ngakemura ikibazo mfite. Yego. Kabisa kuraje. None se hari nk'umuhanzi waba warakuze urebera uvuga ati kabisa kuba mfite impano yo kuririmba nanjye ngombe nzabe nk'uyu nguyu, ufata nk'icyitegererezo nyine ni uwuhe? Umuhanzi nakuze numva nkunze, ubundi nakuze nyine. Yego. Ziriya ndirimbo ze na ziriya za Cecile Kayirebwa, nyine nzikunda cyane. Nizo natangiye kumva cyane, ni nazo nanatangiyeho kenshi na kenshi. Icyo nababwira rero mwembi mwese hamwe ni courage pe, kuko impano yo murayifite, ntimuzacike intege. Abakunzi bacu nabo bari kubibona, murajya mutwandikira muri comment mutubwire nimba ari 100% cyangwa se 80% kugira bamenye aho bimprovinga. Reka mbareke rero mukurikirane ibihangano byabo, mwenjoyingane nanjye. Ndumva nta byinshi mfite byo kubabaza, ndumva nishakira ko baririmba gusa. Reka dukurikirane rero music yabo. Oh, zimwe mu nshuti zanjye zimbaza umukino nyine, zikambaza impano nziza, mureke mbahe igisubizo. Football yanananiye, volleyball sinayishobora, basket yo dore ni mugufi, ariko impano yanjye nanjye ni music. Music niyo mpano yanjye, muri munoze kariyeri yanjye, nzizera nyihagarika, nkingi y'iterambere ryanjye. Music niyo mpano yanjye, muri munoze kariyeri yanjye, nzizera nyihagarika, inkingi y'iterambere ryanjye. Music niyo ituma ndya, yego nyikura mu mugati, ninyambika maze nkaberwa, nkagaragara neza mu bandi. Music niyo mpano yanjye, muri munoze kariyeri yanjye, nzizera nyihagarika, none ni inkingi y'iterambere ryanjye. Music niyo mpano yanjye, muri munoze kariyeri yanjye, nzizera nyihagarika, none inkingi y'iterambere ryanjye. Music niyo mpano yanjye, muri munoze kariyeri yanjye, sinzizera nyihagarika, inkingi y'iterambere ryanjye. One love, one heart, let's get together, no feel alright. One love, one heart, give thanks and pray to the Lord and feel alright. One love, oh, one heart, let's get together, no feel alright. One love, one heart, give thanks and pray to the Lord and I feel alright. Let's get together, no feel alright. Give thanks and pray to the Lord and I feel alright. Let's get together, no feel alright. Give thanks and pray to the Lord and I feel alright. One love, one heart. Iturano nayibura ndagutekereza zinigazikanyica, ariko nzagukunda kugeza imvi zibaye uruyenzi. Kugeza imvi zibaye uruyenzi, wowe utarigeze ubona nk'uko abandi bambona, wowe ubona ibyiza biri muri njyewe kurusha ibibi. Iby'abandi bafataga nk'ibyago byakubereye nk'amahirwe kubera kunkunda baby. Wangumyeho abandi banaye, wanyiyegereje abandi bankunze, nanjye sinzagutenguha nawe siyacurama, nzakuguma iruhande. Iyo ndebye urukundo nkunda njyewe birandenga, nshaka inyiturano ntayibura ndagutekereza sinigacikanyica, ariko nzagukunda kugeza imvi zibaye uruyenzi. Nkayibura ndagutekereza, ikiniga kikanyica, ariko nzagu kugeza imbizi y'uruyenzi. Wow, cyane rero ndumva mwakomeza mukaririmba, ariko akaryoshye ntabwo gahora mu itama. Umva, muratunejeje pe. None se kubatumira bisaba iki? Mutubwire, nihagira n'uwifuza kubatumira, akifuza ko mwamuririmbira, mutubwire icyo bisaba. Umuntu aheka kwa mikoro cyangwa se nawe utubwire. Njyewe ndumva nyine ikintu bisaba, nta bintu bikaze bisaba. Nyine ubundi ikintu bisaba ni ukuduhamagara kuri nimero za phone dukoresha: 0793855492. Cyangwa 078990, 078, 0789747195. Yes, turi band gusa, twebwe nitwe tuba turi main. Izina rya band yitwa Harmony Band. Harmony Band. Hari abandi batatu bari inyuma, ariko muri ino minsi ntabwo bari kuboneka neza. Babonye bafite akazi kenshi. Yes. Murakoze cyane rero, muradususurukije pe. Muri comment mushiremo udutima niba mwakunze ibyo bakora. Nitubona ko mwabishimiye, mwabakunze, tuzabagarura. Murakoze rero, tugeze ku musozo. Reka tubashimire cyane, mwakoze kubana natwe. Murakoze cyane. Mwakoze cyane kandi turabakunda cyane, turabazirikana. Mwebwe mujye mugerageza nyine muduhamagare mufite ibirori, twebwe tubakorera show nyine bya danger, twavugana. Yego, murakoze cyane rero. Icyo twababwira ni ukubifuriza ibyiza, tukanababwira ngo courage, bazagera kure. One love.